Ndi papa Sava. Marobo kuno amwayereka reke mwanyihaye Imani hatu. Nagaruka kiyama. Uya man, jewe. Jewe nkubwiye. Bakora kugafukana kumwe. Bakora kugafukana. Ubukwe buri miki. Umwe pete mitsinge 5. Urashaka no kunywa kuri 5. Wamaye nkongo no kuri okoka. Wanwe se ndo wari. Wari hari zo aguze se yino no yo muniga. Banza umwe pete mitsinge. Ibi nayirashushye nka ya. Nimushake muniga. Urata nomba ariko no. Hari inzoga itari mu banza mu zaka inzoga yawe. Oya bugira umupanto. Ufite usamba kare nta nezo mwaguze. Kuko sko no rama yuga. Reka so nuga cari kumara. Umwe ka. Naje kwihigira. Nawe yitwareye. Wese itrumane. Mana igirye ufi wirobenge wo ngumwa. Wese itru. Fakuma nare. Swondi. Mani mu kushubuzi kushakuranga ruka. Aterese umukobwa ufite umwana noneho umukobwa agihisha ko se w'umwana bakivugana urimo urabyumva yiparagira aterese aterese akajya atanga iposho agahahira wa mudemo akajyana ibitoki akajyana amanyama nyine urugaraje na Semana rugira urwo ebana no kuri gahunda Semana akagera none atipe urugaraje na rugira urwo aya rafite yisome afite agakombe ka plastique karimo brossada na corogate yarufashe bi afite na slipper akagira ngo ni igikobwa yikundiye kibana kuko umukobwa yaribanaga banza wumve mana umukobwa yaribanaga abana n'umwana we munsi ariko afite umugabo kuranda afite umutipe babyaranye umwishurire bari kubyumva ntabwo nyine ntabwo cyari kibize ngo kandi arabakamaga bombi Kipa kajaja ono agakora dira Nani nigira he nigira mu rugo. Noneho mu gitondo uva abantu bare mu kabari bagiye bahita bagwa kawa. Bibyutse mu gitondo batangira akabyiza. Urumva? Bahanya amahoro y'urugo. Semana ba kumbe se w'umwana. Wo uri hehe? Nje ni be iwanje manje natashye. Uyu mukobwa inzu yabagamo yishurwaga n'uwo mugabo. Urumva? Babyaranye umwana. Uyu nguyu we yateretaga umukobwa n'umuntu abyara n'umuntu niba bana. Ariko ugakomeza wishura inzu utanga ni poshe. Uri kubyumva? Noneho Semana aragiye araye. agiye kuri gahunda papa w'umwana ze mu gitondo akomange habura umuntu kingura noneho ahita ajya guca mu gikari idirishya ry'icyumba cyaba byabaga mu gikari papa w'umwana ageze mu gikari ku idirishya yakirana n'ibintu amashi imundo ah narumva induru yumva amashi amashi noneho umugabo arumirwa noneho abantu kirebye muri rido kirebye badutora igicucucucu guca kuri rido abawe na mama w'umwana wabonye se w'umwana ati yababa wati baratwisha basunitse Nsabimana ati baratwishe Nsabimana ati kise tubere papa w'umwana ati kandi se kwambwiye ko papa w'umwana aracyo muvugana ati niwe ajate resistance none umugabo wanjye umfashe ibintu byose ataratwica icyo kimurebeye muri rido none wakibona kuba w'umusore Nsabimana rwo gati none wakuye yabize ibyunzwe ariko ukaza amerewe nawe byahise bijya wabo wa pa urumva icunzwe none kijyana Nsabimana atangira gutitira umukuru wa nabyaye umugabo akomeza arakomanga Nsabimana atiro na hano bamuhisha mu cyumba cy'umukozi kai narako urumva batu bandupe bamuhisha mu cyumba cy'umukozi harari mindobo za ndobo zavuye mu mu Nsabimana yicaye mu ndobo yagakoze Nsabimana kajya shaka kwisha munsi reba materisa sho hasi yisha mu
munsi ya matoro aburahantu yihije tipe akagera ibinkweto ziraho ngazi agashaka kugera muri bwoba mana agashaka kugera aburahantu ibetse aburahantu yihije tekereza umuntu ngise imana ngo ndihisha arebwa gakombe aburahantu namwe yihije agashaka kugera aranje mu telefone ahita hamagara turuga he ati bimeze bitese bani sawa kunone se kuvuga wowe ngo rati yewe ndabavuga cyane wakintu ngo yewe bamfate hani umugabo wa mwana wa mwana yamfashe yagufashe ndose kuvuga gahoro manzi uri mu masengesho cyangwa ati bamfashe bamfashe diko ujumura uri kumva ndabuga yewe no no dore system rero niba uvuga bagusanze mu rugo rwa arakwica no gwamurusha imbaraga buryo bagufate mu rugo rwa abantu bakubita nka oya kubita rero ngo bino nese mugiye rero ati we kura mipana kwica umva atunje kura mipana kuramo numupira kuramo sentire usigane box n'ahantu abantu babona gikotoro ati ndimo ndayibona fata gikotoro uretse mwubwira wa muturage wengeye nago ndi mugenzi wawe fata gikotoro noneho wisiga kuko nimujya kurwana azaje gufata nyere anyere noneho yambaye imyenda umuntu aragufata noneho tsayimana nubundi ntiyari yambaye urumva ngahita fata gikotoro isi noneho fata gikotoro icupa ryose ryamavuta cyabitaga tops urayaze ngo ari isiga no kumutwe ari pakara byatanye umugabo yinjire mu nzu yanyeraga kwiburi sinzi cyabaye umugabo gwayageze muri salaza umugore atari gushinga ko naje hano nkumva ibintu byo gutakataka hano mu nzu wenyine atoya ati noneho ko numvaga amashyi hano ninde muntu wabavuzaga impundu umugore atiregandwaye mutwe ati wandyaga nkashinyirira ati ati umutwe arumereye nabati ye umugabo n'umunyamahoro yego arasohokanya kuri telefone kumbe menye umugabo naraba yatanga atarimo ikigabo kindi usha imbaraga ajya gutabaza abaki abagenzi be kuri fone ibaze ko gusa noneho sas we nakintu wakora wabasurugunyi wowe urumva mana noneho mugihe agiye kuri telefone iki cyansaba imana kibakira mucunze ubwo cyambaye iki gusa boxa gusa gifite agasengeri n'inkweto mu ntoki n'ipantaro umupira ishato yari yahitayeyo aramucunga aramucunga aca mu gikari uri kuyumva Semana gusimbukiye icyo gifite nka metero 40 cyo bita ufata risque noneho kubera ubwoba abakase mu gasantere sasa yero na boxa mu gicara kumanywa yo gusa 3 man yero ari rukanga mu gasantere none ageze imbere agarura ubwenge yibuka ko ari muri santere ari muri santere ari mu gasantere hagati naho umuntu amukurikiye akebutse none abonaga abaturage bamureba none aramanuye gutya aririwe ubwo ni umuntu wambaye boxa saa tatu za mu gitondo mu gasantere ukuntu yirukankaga heza yombi yombi niba atari wala waje kubigenza ute nibwo yabitekereje mana ahita yicara mu gasantere mbaza uti byagenze gutya byagenze bitaho mureke twakire nimushaka mwiyongeze ha urumva basa mujye umenya ko muri aba pampe sha urumva mujye umenya ko muri aba pampe banje ariko ako ndiri umurezo warumva uri kuvuga ibigambo cyitwa plan B akira musaza ndakwemera musaza ahantu ni nanyota yatwica bajya gaza ngo ntabwo usengere ariko ntabwo mwavuga ngo simba sengere narindi gusaba ni mu bukwe ubu ntabwo mbahagije urumva ariko nubwo bavuga ngo ni mu bukwe ibintu ni mba nabitegura ariko reka nkubaze ruka noneho reka mbanze mvuze umva se buri ziranyama ibintu byose ni mwicare munywe no kurya murarye ngiye ibintu byose nabitegura yesu we sibyo kabisa ariko DGD yesu reka nkubaze ndakumva mwana mujya muvuga ngo ndimbati sinsengera ngo ndinyira kigo ngo ngo mpiri mu mufuka impiri mu mufuka ubu naba mfite impiri mu mufuka ngiye nkabitaho gutya nk'abantu b'abapapa ntabwo ngerezi kuri ubu mbubire mana nabonaga kureba nkavugira iki gisaza ngiye navuze ntabasaza nanjye ndabitaho noneho wabikoze kabisa wabikoze nta kintu utaha bara noneho ubaze n'amacupa ukaya ubundi bwo kurimo ndashaka nta muntu ushaka kwitwa n'inzara ako gatoki ukajyanye ashyira mu mabari mu hari abantu bemeshye oya bamamike bari abakecuru bariye kera zana hano zana hano ariko se zana hano bari abakecuru urabashyira ninde sibikubwiye zana hano zana hano zana hano
aba pape babiri byo barya ngongongo bara bakecuru ntago bara bakecuru ntago bageza mane ryaho nawe aba pape nibyo nababwire nabwiraga nti murarya hereza bahereza jemba buriya nabatekerejeho urumva bado buru wabatekerejeho bavuga na bapapa bataza kugira icyo bagite umva rero mbabwire nange rero nange mureke mbane uruhare rwanjye buri nange banatakanye nereje urumva banataka oya umva sabima sabima hera kuri aka ngaka sabimana muzana ubusambo ani ibintu birahari ndabasengerera murije nimushaka mudadu umva umva mbabwire murije inda nizishaka z'ibimiduri baratadiye ko muri munyago mwice muri kamaze gushimira muri abo ngabantu bari cyane ko dushimira umupapa ndimba ndagushimiye muri abo bavandimwe kwekunka Simon ni ufite ubusamba akira ndimba urutuzirika akira ngo ya hereza abaga iho nabonye agasharire buri aho akira mama mpaye akira ukora mu gihugu rwa mutambe n'abasore zikashimika kora ho musaza yego mwana mama wabera kabisa uratwaye nabonye agasha ngo dufashe ibyana byingaje imana nabonye agasha ngo ubwanje babukeye enjoyinga enjoyinga eh made izo nyamasa zuzijyanye abusimbi bwo zanira abapape hano birira ariko abantu bari hariye n'indu bitayo zanira abapape ndimba namwe muri murankoresha makosa rwose ibyo ariko aya yaye makosa hari abantu nabo bakeneye sana hano twihera wari muri wowe ushinzwe hari abantu bari hariye abantu bari harasa utageze cyabo hose nahazengurutse naho abaye batanabyibuhwase sana hano ari makosa makosa si coordinateur wowe akugira ngo coordinateur ari umuserver yaba wigeze uba umusekirite ahubwo fataho na fataho fataho na makosa ukose umva sibyo nababwiye ni we ndababwira ni buretse turebe dari bukwe dari bukwe cyama ariko reka mbanze mbabwire ni wenda we buri wese afate byirebye maze muzongera umusuzugure umuzongera itangi simba hanje busuruse ndagarukura singiye burushete singiye bibine oya buri muntu arigeza ashoboye hanyuma reka nze umva niba sasize ubwo buri wese aragenda amaho kamwe none zari wowe nakora mfagira igitekerezo buri wese aragenda amaho kamwe ariko kuki umuntu nuzo mu gashamba nuzo ngewe umva ratamubwira indi oya ntago nabyemera buretse nande akumvise ariko igitekerezo mwabikoze ubu mutangiye kuzana umururumba ngewe nge nababwiye ngo ndabasengera nimushaka ngaho uvuga icyo nari ngiye kuvuga noneho ndigidi buretse nzira buretse nzira ko umururumba ariko kicana abantu nkaba bimbwa mwagiye menya ko umuke muri VIP wahembwe nako uvuga inka ni wahembwe ubundi we nako kuje poche muhambirwa yahembwe kicaranye natwe kujya abantu baturakorana ukatumutse ijambo twaratwerere twatanga amafaranga menshi wiciye muri VIP uri kuzurwanira inoza abi ne ubuse ko mutumye n'umuntu igitekerezo nagiye kuma mwabi ntaza nyinya magusa ubu ntako twari kwita turya ni bantuza nite urimo kuvutuka murasa n'ibindi muvanga nega n'ibindi biraza mara abana bivuyemo abona bivuyemo n'ibindi biraza dutuze ahubwo buri wese agenda nkubitakanya amakamwe kamwe kujya bibalance ewe abapa yo abapa yo abapa yo abapa yo tiyaz basirika nenda wabwiye go yego ndabura ko gatsis yagize bo zako ya gatatu so bajya mu mene bintu icara abasaza barura buri kuvuga amazina y'inka umva none ukuntu bimeze rero sebyo kwisi urareba kino gicupa yacubana umwana iki gicupa nicyo bari ngo bari kwi guha abasaza ngo ni mugoroba ngo bango basaza aho basaza so bazi basaza ne basaza bo basaza ari basaza ese ndagishinga ndera iki nicyo rero turi bwimigurire urumva noneho turazo ingiye nahagasunikisho noneho kane njoro agatutse muzo usaba gutega amaboko we iki kintu urumva ninde nyishinga ubunize yewe neza kabisa nta muntu wari wakuzera kurenza ngiye ni coordinate n'inzo guyikuye hari yari mbi guhaya iyi ntago yari yo gusezera n'ubuyijyanye ari ndi guhaya ariko ariko ndebe nuko tagira ni we bavugaga wimanyiriya mineke akose nk'ibi nibi kimusa urasarivu umuntu n'ugasimbuka undu sarivu usimbuka undi ibyo batumuka bigumana utangiye no kwiba ibyo bari gusiza ariko nta muntu wagiye cyabura hano kabisa wewe waje kugira ute hano waje kugira ute hano muri ubu kwaratumiwe degede ntidupfa gusa
ubushize no gukora kora kwawe nari nakubwiye ngo kigo ntuzangarukire muke. Ninde wagutumiye? Uyu ko yavuze inka, uyu ko yaserivaga, uyu nawe ko yaserivaga, wewe waje ute hano, ninde wagutumiye? Wanyuze he ubundi? Wanyuze he? Yena bonye hano hari inzoga nyinshi ninde wamuhamagaye kabisa. Rekura. Rekurasa. Rekurasa. I'm going to go to the house. Obyite sunda kakabwa mwaka ndikubwira ndi wamukinga soka nyuka nyibawe naye zakuka nwa kora ho umuneke soni mugira iyo mubona ibintu byose barimo kubizana byakagombye kuba byakira abantu bari hariya mukagenda musimbuka mwarangiza mukaza kubirunda iyi mineke nako narimbabwe nibayizanire bari abakecuru niki batagize ikintu babona ututunyama ntabantu batabonye bife bari hari ako ndimba tero wese muko twitangira arabiza ndimba turya turagamba ikintu ntiwambiraga ngo wisubiyeho ubi kintu kitwa ko gukoordinate muzongera kongarukira mu bukwe ariko numvaga nta cyatoye tugende dusengereye tugende umuntu agurira abantu ibintu akabitwara sama ariko mwamunengushye ariko nge ntago mwamunengushye kandi ndimba mwigeza mu buri kintu cyo kunshye ndimba cyavuze ngo bavuye hariya mutari ukavuze ngo ashaka kutugura ngo twemeze mwagiye mureka indambise none mwari mugiye kunywa nizo gusezeza ariko nta birenze ariko iki nta birenze kabisa nta birenze ibintu no bigenda ambara impamvu uri bubone yuko birenze oya nta muntu ari kuri hano wabuze cyangwa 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 impamvu uri bubone ko byari bihari bihagije kabisa ihute subiza iyo nzoga hariya ku meza bayisezeze ihute niba wumva nta birenze ihute se ako papa sabana kutubabarira ubuse usibye uriya wenda uvuze ngo yadusengereye uyu nkuyu ushyize umuneke mu mufuka duhabwa ni bo babi endes aba ni bo babi uyu muneke ariko wari wasi cyonyotse wagicucwe none se ya suri kwengera mu mufuka nyine narimbonye gasi cyonyotse ndavuga ni uramutse ugashyize aho ngaho kagera hari akazanya ubuzizi